Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya karindwi kwezi kwa cumi 2022. Uyu munsi turazirikana umunsi wa Rozari, tuzi ko turi mu kwezi kwa Rozari. Uyu munsi rero ku buryo bw'umwihariko ni umunsi wagenewe Rozari. Ababishobora baze kuyivuga biyambaza umubyeyi Bikira Mariya, kandi dukomeze kuzirikana urukundo Imana yakunze abantu. Rozari nta kindi ivuga n'ubuzima bwa Yesu Kristo bwose. Tubuzirikane rero kuko ni ivanjiri yuzuye. Turazirikana kandi n'abatagatifu Serge, Gustave na Mariko. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati, umutwe wa gatatu, umurongo wa gatandatu kugeza ku 14. Bavandimwe, nk'uko Aburahamu yemeye Uhoraho bigatuma bintungane, mubimenye rero, abemera nibo bana ba Aburahamu. Ibyanditswe byabibonye kare ko Imana izatagatifuza amahanga ku mpamvu y'ukwemera, byo byahanuriye Aburahamu ngo imiryango yose y'isi izaguherwamo umugisha. Kimwe mu bintu maze kubona nuko umuntu wemera Imana agendana umugisha. Wenda hari igihe tutabibona cyangwa ngo tubimenye ko Imana irimo ibikora, ariko byanze bikunze ugendana n'Imana umugisha w'Imana uramusendereye. Uri hari imitego myinshi Imana ikura mu nzira yacu ntituyimenye. Hari abantu batugirira neza benshi ntitubimenye. Hari intambara nyinshi Nyagasana dutsindira ntitubimenye. Hari ingabire nyinshi dufite, ariko kuko twabimenyereye tukabona umunsi wose usa n'undi, tukabona izuba rirava, imvura iragwa, tukumva ari ibisanzwe. Ariko bavandimwe, ni ukuri nk'uko Imana yahaye Aburahamu umugisha, igasendereza umugisha wayo ku miryango igiriye Aburahamu n'ukwemera kwe, niko natwe ijye dusendereza iyo migisha, ikayisendereza n'abandi, abo duhura, abo dukorana, kubera ko tuyemera. Iyo wemera Imana ni nayo mpamvu utagomba kugira ubwoba ngo ube umugaragu w'ubwoba. Hari abantu babaho mu bwoba, yabona ikibabi kiguye ati ndapfuye, bari barabimbwiye ko ikibabi n'ikigwa iburyo bizabimeze gutya. Yagera mu nzira yasanga abana bipfundikiye utwatsi bakina ati ubu ni umuntu wabinteze. Hari abantu babaho mu bwoba. Muvandimwe, ukwemera kuratubohora, kutugira abantu bigenga, kandi kutugira n'abantu bishimye. Aburahamu yabaye isoko y'umugisha ku muryango we ndetse no kuri twebwe twese. Wowe se uri isoko y'umugisha cyangwa uri isoko y'umuvumo? Hari igihe ushobora kuba ubaho nabi ku buryo abantu bakubona bagashavura, bagahangayika, ariko twaremewe gutera abandi ibyishimo. Mureke rero turwanire ibi byishimo, kandi ukwemera kwacu duguhagararemo kugira ngo Imana isingizwe, kandi abantu babone Imana. Kuko hari abantu badategeze kugera mu kiliziya cyangwa mu rusengero, ariko bakubonye wemera bashobora kwemera bakazaza. Buriya hari abantu benshi batemera kuko twaba bubaki igikuta, tukabaha urugero rubi cyangwa se tukaberera imbuto mbi. Naho abitwaza ibikorwa by'amategeko ni Pawulo mutagatifu bikururira umuvumo, kuko byanditswe ngo arakaba ikivume utuzuza ibyanditswe byose mu gitabo cy'amategeko. Ni ikintu kigaragara kandi mu maso y'Imana nta muntu n'umwe waba intungane abikesha amategeko, kuko intungane izabeshwaho n'ukwemera. Intungane izabeshwaho n'ukwemera. Bavandimwe, dusaba Imana ukwemera, twagiriwe ubuntu n'ukuri. Hari abantu benshi bumva kwemera Imana ntacyo bivuze, ndetse bakabifata nk'ibyataye igihe, byaba expired. Ariko reka nkubwire ko Imana itaba expired, ahubwo utarebye neza wasanga ufite ikibazo. Kuko Imana ikugize, yakuremye, yakubeshejeho, Imana umugenga w'isi n'ijuru, hanyuma ukayigendera kure, ntuyisenge, ntuyemere,
kandi abagendera ku mategeko gusa ntago ari azabakiza. Tuzi abubaha amategeko batubaha Imana, tuzi abahagaze mu mategeko batubaha Imana. Iyo ndatangara cyane y'abantu baje kungisha inama, hari abaza bafite Bibiliya akakubwira ati ngende umuririmbyi, ndakubwira ati njyewe ndasenga njya kwiyiriza nzamuka umusozi, undakakubwira ati njyewe ndi mu itorero iri n'iri ndi umudiyakoni. Ariko bavandimwe bakaba baje kukubwira ko bananiwe kumvikana, bakaba baje kukubwira ko barwana basinda, mperutse kwakira urugo umugabo n'umugore ntabwo ari abagaturika, bari mu rindi dini ritanywa inzoga ariko bapfaga inzoga. Murumva ko kubahiriza amategeko bitandukanye no kumenya Imana ukayikorera, ukayikora n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, ukakira Imana nk'umukiza wawe ugahinduka igikoresho cyayo. Paulo mutagatifu rero ati arakaba ikivume utuzuza ibyanditswe byose ijye mu gitabo cy'amategeko. Amategeko ni meza ariko uzayakurikize ubivanye ku mutima. Ni ikintu kigaragara kandi ko mu maso y'Imana nta muntu n'umwe waba intungane abikesha amategeko, kuko intungane izabeshwaho n'ukwemera. Dusabe rero ukwemera kandi dusabirane bamwe ku bandi. Amategeko kandi ntahuje n'ukwemera, yavuga ngo umuntu uzubahiriza ibyo bizamubeshaho. Kristo yadukirije umuvumo w'amategeko, yihindura umuvumo ariwe ari twagirira, kuko yabyanditswe ngo umanitse ku giti wese ni umuvumo. Ibyo byari ukugira ngo umugisha wa Abrahamu usesekare ku mahanga muri Yesu Kristo, kandi duhabwe mu kwemera roho twasezeranijwe. Urupfu twari gupfa, Yesu yararupfuye. Ibitutsi twari gutukwa, Yesu yarabitutswe. Inkoni twari gukubitwa, Yesu yarazikubiswe. Ibyago Yesu yagize ni byari kuba ibyacu. Ibyo byose yabikoze kugira ngo tubeho kandi tubeho tunezerewe. Akwiyereke rero kandi akongerere hamwe nanjye ukwemera. Turazirikana Zaburi 110. Uhoraho yibuka isezerano rye, nyagasani ntajya n'ubundi aryibagirwa, ahubwo ni twebwe turyiyibutsa maze tukamukorera, tukivuga ko ari indahemuka. Ivanjili ntagatifu yo turisanga kwa Luka umutwe 11 umurongo wa 15 kugeza kuri 26. Muri icyo gihe Yesu yari amaze kwirukana roho mbi, maze abantu bamwe baravuga bati Belizebuli umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Kuva kera abantu bavuga amagambo babi bahozeho n'ubu bariho bazanahoraho. Ntuzabuza abantu kuvuga ibibi, uzabuza umutima wawe kubivuga, uzabuza umunwa wawe kubivuga, ntuzabuza abantu kubona ibitari byo, wowe uzabyirinde kandi uzakomere. Yesu Kristo intungane y'Imana arakora ibyiza, bakavuga bati uriya nawe akoreshwa na Sekibi, ni Belizebulu ndetse umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. N'abandi bamusaba ikimenyetso kivuye mu ijuru bamwinje. Mwumve namwe, Yesu amenye ibyo batekereza, arababwira ati ingoma yose yibyaye mama hari irarimbuka, n'amazu yose yayo yose akagwirirana. Niba rero Sekibi yibyayemo amahari, ingoma izakomera ite? Ko muvuga ngo roho mbi nzirukanisha Belizebuli. Niba ari Belizebuli nirukanisha roho mbi, abana banyu bo bazirukanisha nde? Yesu abagaruye ku byo bakora kugira ngo babanze barebe iby'Imana ikora mu buzima bwabo ibikoresheje abana babo bibyariye. Atarira abo ngabo nibo bazababera abacamanza. Bavandimwe, iyo umuntu ashaka guhakana nta buri impamvu. Aba bose babwira Yesu ibi ngibi banze kumwemera, bagashaka impamvu izo arizo zose, izirizo n'izitarizo, kugira ngo bagaragaze amakosa ya Yesu. Nyamara Yesu Kristo ntatinya kubabwira ukuri, akababwira ko ari ukuri ubwe, kandi yaje gukiza, ariko yaje gukiza ubyemeye. Ingoma ye ni ingoma y'amahoro, mu gihe ingoma ya Sekibi ari ingoma y'amacakubiri.
Atariko rero niba hari urutoki rw'Imana nirukanisha roho mbi nuko ingoma y'Imana yabagezemo. Iyo umuntu w'umunyamaboko kandi ufite intwaro arinze urugo rwe, ibyo biba ari amahoro. Ariko iyo haje umurusha amaboko akamutsinda, akamwambura intwaro yari yiringiye, amunyaga ibye akabigaba. Utari kumwe nanjye abandwanya, nutarunda hamwe nanjye abanyanyagiza. Bavandimwe, Yesu Kristo ni umwami kandi w'ibihe byose. Uri mu ruhande rwe ntateze gutsindwa, ntateze kunyagwa, ntateze kwiheba, ntateze kwicuza. Mureke rero duhagarare na Yesu nk'uko urwanya Yesu akanyanyagiza urukundo rwe, aba yifitiye ibibazo kandi ibibazo bye bizamuhitana kuko ahunga ubikemura. Muze rero dukurikira Nyagasani kandi tumusaba ubwenge kugira ngo aduhore hafi, maze iyi si irimo byinshi bituma dushidikanya, bituma duhaka no kwemera, Nyagasani abikure mu nzira yacu. Akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.